Ndi muri Canada nakurikiranaga basket na ya ikipe iri muri Toronto hanyuma nkakurikirana na football nakurikirana na football uwo mugira ikipe mufana muri football gusa nta ikipe mfana urabizi biragoye biragoye kuvuga ngo urafana iyi ekipe urumva rero byatuma ujya kumavi cyane ukibagirwa abakirisitu ariko iyo ekipe ndayifana yatsinda igatsinda itatsinda ntabwo bimbabaza cyangwa ngo binjyane kure ariko basket hamwe na kuko mfite n'abakristo bakina basket. Mfite n'abakristo hariya bakina basket ari abahungu n'abakobwa bagira no mu mashampiyona. Byatumye nkunda na basket kandi bakanambwira ngo turashaka kugera mu maturnuwa international muri niveau ya basket. Umuntu wese ureba football akunda ko bazi hari abakinnyi babiri ba ari remarkable bakunda kuba bafite uburyo abantu babaprefera mu buryo butandukanye nemu nabihaye imana hagati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi preference ya Bishop Rugagi niyi mbere yo kugira ngo mbakunde nabanje kukurikirana background yabo ari ya Cristiano ari ni ya Lionel Messi aho baturuka aho bava bahababaje usibye no kuva uyu munsi ari abastare uramutse ubonye gusa ahantu baturuka aho baturuka muri background zabo mu miryango yabo ni kintu cyangoze ku mutima Lionel Messi akiri n'umwana mu bumuga akagera ahageze iwabo nta byiringiro bari bafite byuko ashobora kuzanabaho anagenda neza bitewe n'ubugwingire yarafite hanyuma uyu munsi Imana ikaba yaramugiriye neza akaba umustare ku isi ni ikintu gikome cyatumye nkunda kuko nigeze kugira teme ivuga ngo nahantu wabi Imana itakuru umuntu nahantu wabi Imana itakuru umuntu bari abagabo rero babiri bafitiye teme ivuga ngo nahantu Imana itakuru umuntu iyo niyo teme mfite yo kuvuga ngo nahantu Imana itakuru umuntu so byatumye mbakunda birenze ari na Cristiano background ye ni irababaje none kugera ku rwego bagezeho ubona ko ari umugisha w'Imana ukomeye niyo mpamvu ubona nabo bahora baca bugufi bakomeza kwicisha bugufi no mu rwego bariho ari ugakomeza kubona ko Imana yabagiriye neza.